Reka nongere mbasuze kandi ngomeze kubifuriza kugubwa neza abakunzi ba Wezo TV show ni TIG tura muzike ngushimire wewe wamaze gukanda subscribe na utirekanda cyangwa se ari bwo bwa mbere ubanye natwe kanda subscribe bizagufashe kujumenya ko hari amakuru mashya dushyizeho ubundi unyaruke uze uyumve tugiye kuba tuganira byinshi bitandukanye mu makuru y'imikino ingingo ya mbere turaza kuba twikoza muri equipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi uwitwa Frank Nisipitira niki ari kugenda atangaza ku mikino ibiri ekipe y'igihugu y'u Rwanda igomba kuba icakiranamo na ekipe ya Benin ibyo byose uragenda ubimenya sibyo gusa kandi turaza kureba ku mukinnyi mushya wa ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi kari Johan Marivine we aragenda atangaza iki ese mu byukuri kuyu mukinnyi yavukiye mu gihugu cy'u Rwanda yavukiye mu kahe gace kugira ngo akinire ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi byaturutse he byatewe niki ibyo byose uraza kugenda ubimenya gatanu ku kandi Fitina Omborenga niki ari kugenda atangaza ku bakinnyi bashya bari kugenda abashakishwa hirya no hino kugira ngo baze kuba abatanga umusada muri ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi ibyo byose nabyo uragenda ubimenya gatanu kuri gatanu ingingo yindi tuza kuba tuganiraho turaganira ku mukino wa ekipe ya Rayon Sports ndetse na APR Football Club uteganyijwe ku itariki 19 z'ukwezi kwa 10 ese uyu mukino uzaba cyangwa ntabwo uzaba ibyo byose ugiye kubimenyera muri iki kiganiro icyo usabwa nta kindi uretse kucyumva cyose ukakirangiza kandi mukagenda munatanga ibitekerezo dore ko biba ari iby'agaciro cyane reka dutangire ikiganiro cyacu ku buryo burambuye ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi iri mu itsinda rya D harimo igihugu cya Benin Nigeria ekipe ya Libya ndetse n'u Rwanda n'ibihugu bine hagomba kuba habonekamo ibihugu bibiri bizakina igikombe cy'Afrika kizabera muri Maroc kugeza ubu Nigeria ni ya mbere ifite amanota 4 izigamye ibitego bitatu Benin ni ya kabiri amanota 3 izigamye sorry irimo umwenda w'ibitego bibiri gatatu ariho u Rwanda amanota 2 nta gitego nta n'umwenda Libya iri ku mwanya wa kane ari nawo wa nyuma ifite inota rimwe n'umwenda w'igitego kimwe ya makipe amaze gukina imikino igeze kuri 2 kandi buri ekipe igomba kuba ikina imikino igeze kuri 6 muri uku kwezi kwa 10 ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi ifite imikino igeze kuri 2 umukino wa mbere uzakinwa ku itariki 11 z'ukwezi kwa 2024 ekipe ya Benin izaba yakira u Rwanda no umukino uzakirirwa hariya muri Cote d'Ivoire mu gihe ku itariki 15 z'ukwezi kwa 10 u Rwanda ruzakira Benin hariya kuri stade Amahoro imikino yose iteganyijwe ku isaha ya 10:40 Franka Atoreste Nisipitira niki ari kugenda atangaza kuri uyu mukino ugomba guhuza Benin n'u Rwanda kuri 11 yewe no kuri 15 reka tumwumve ubundi tuze hedu ukomeza So for me I think it's my second match against them the first match we lost 1-0 kuri njye ndatekereza ni umukino wa kabiri hagati yanjye nabo umukino wa mbere twatsinzwe igitego kimwe ku busa nanone twatsindiwe muri Cote d'Ivoire ari naho tugiye kongera kujya ubu ngubu nanababwiye mu kiganiro n'abanyamakuru giheruka ko ikipe yanjye tuba turi kwiga kandi umunsi ku munsi bigenda bigenda neza kurushaho haba kuri buri mukino dukina mu gihe cyose tugiye muri kampu hari ikintu gihinduka buri munsi ku munsi ku munsi ndatekereza ko kuri iyi nshuro none ari indi ntambwe nziza tugiye gutera nta cyo wenda nahita nizeza abantu ka kanya ariko nanone ndumva mfite icyizere ko ikipe ya Benin tuzayiha akazi kugira ngo yongere dutsinde bizayigora by'umwihariko mu mukino wo kwishyura uzabera i Kigali more difficult for Benin to beat us this time and especially than in the second match when we are playing here against them yes ngira ngo mwamwumvise uwitwa Frank Atoreste Nisipitira agenda atangaza ko ekipe ya Benin umukino uheruka mu gushaka cyo gukina igikombe cy'isi Benin yatsinze u Rwanda igitego kimwe ku busa ariko Sipitira we abona ko kuri iyi nshuro atari ko bizagenda agenda
agaragaza ko hari ikizere by'umwihariko ku mukino uzabera I Kigali wo aragenda atangaza ko ari do or die ikabisa rika noneho tunyaruke twigire kuwitwa Kari Johan Marvin uyu no mukinnyi ukomeye cyane kubatamuzi muzareba iyi myitozo urwanda riri kugenda rukora afite imisatsi yaboshye irimo amabara y'umuhondo no mukinnyi ubona ko azi umupira ariko bikagenda bivugwa ko yaramaze igihe kinini afite imvune ariko byanga byakunda ko azagenda haza muri Swad reka twumve Marvin we niki agenda atangaza ese niki cyamuteye kuba yahitamo gukinira ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi C'est la troisième fois que je viens. Moi, je suis d'origine de Kimisagara. Ni inshuro ya gatatu nje mu Rwanda ngiye mfite inkomoko Kimisagara umuryango wanjye uturuka hariya by'umwihariko mama wanjye rero ni inshuro ya gatatu mbashije kuza hano mu Rwanda najyaga nza muri vacances mfite inshuti nyinshi zitandukanye hano mu Rwanda nibyo mu Busuwisi ntabwo nigeze ngira amahirwe yo kuba nta kintu kipe y'igihugu y'u Busuwisi ariko ni amahitamo y'umutima naganira mama wanjye igihe kirekire bishakana nyemeza ko hari amahirwe yo kuba nakina hano ndire ko yabana amahitamo meza gukina hano kurusha mu Suisse j'en ai beaucoup discuté avec ma mère dès que j'ai eu l'opportunité de jouer ici elle m'a dit que c'est une bonne opportunité oh yes ngira ngo uwitwa Marvin muri kugenda mu mwumva gatanu kuri gatanu kabisa ni update tuba tugomba kugenda tubagezeho gatanu ku kandi none ubwo tunyeruke twigire kuwitwa Fitina Omborenga no mukinnyi ukinera equipe ya Rayon Sports kuri kabiri hari byinshi agenda atangaza ko bishimiye kuba hari abakinnyi bashya bari kugenda bakirwa muri ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi yewe akagenda natangaza ko kuba bari kugenda baboneka ari abakinnyi bakina basatira ari byiza cyane avuga ko mu mutima wa defense ho nta kibazo ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi ifite Fitina Omborenga umwanya anu wawe groupe imeze neza uko iminsi iri kugenda igenda niko abakinnyi bashya bari kugenda baza ariko ni nabyo byongera imbaraga muri ekipe ndumva ibintu byose biri kugenda neza cyane ikintu cy'ambere icyo navuga cy'ambere nuko nk'abakinnyi bakina basatira cyane babaturutse hanze bafite byinshi batuzaniye kurusha yenda abakina mu gihugu ndani kuko icyo navuga uruhande rw'inyuma rwo ntago umuntu abarashudikanyaho cyane ariko uruhande rusatira abashaka ibitego nicyo kibari ikibazo buriya gikomeye gusa iyo tukomeje kubona abakinnyi bavuye hanze baza bakina mu mashampiyona meza natwe biradufasha kuba yenda hari intsinzi twageraho cyangwa tukinjiza ibitego mu buryo bworoshye oh yes ngira ngo muri kugenda mubyumva nibyo ari kugenda atangaza mu rurimi rw'ikinyarwanda nta byinshi byo kugenda tubivugaho ahubwo twigire ku mukino biteganyijwe ko ugomba guhuza ekipe ya Rayon Sports ndetse na APR Football Club ngira ngo uyu mukino wagombaga gukinwa ku itariki 14 z'ukwezi kwa 9 biza kurangira usubitswe kubwo kuba ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi yari iri kugenda ishakisha atike yo gukina igikombe cya Afrika 2025 kizabera muri Maroc nyuma uyu mukino waje kuba uterwa ipine ushyirwa ku itariki 19 z'ukwezi kwa 10 ese mama abyifashe bite n'iki kiri kuvugwa kuri uyu mukino no kuvuga ngo ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi kuri 11 imwe igomba kuba ikina na Bene 15 nabwo igihugu cy'u Rwanda kigakina na Bene noneho murabizi ko ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi yahamagaye abakinnyi bageze kuri 39 15 n'abakinnyi bakina hanze y'igihugu cy'u Rwanda mu gihe 24 ari abakinnyi bakina mu gihugu cy'u Rwanda indani noneho mukuba abo bakinnyi barahamagawe hayise hagaragara ko abakinnyi bakina indani mu gihugu nyuma y'iyi mikino u Rwanda rufite bo bazahita bakomeza imyitozo bitegura amarushanwa yo gushaka ati cyo gukina igikombe cya cani mbibuza ko cani ni igikombe gihuza amakipe yo muri Afrika cyangwa se ibihugu byo muri Afrika ariko ku bakinnyi bakina hagati mu gihugu aba bakinnyi bakina hanze y'igihugu baba batahamagawe byahise bitangazwa ko iyi mikino ibiri nisoza abakinnyi bakina indani mu gihugu abazaba bashimwe bazahita bakomeza imyitozo bitegura ayo oma arushanwa yo gushaka tike yo gukina igikombe cya cyane uwitwa Frank Atoriston Sipitira we atangaza ko nyuma y'umukino uzahuza u Rwanda na Bene kuri 15 byaba byiza ahise akomezanya n'abakinnyi kugira ngo bakomereze mu mwuka umwe bityo we akaba yifuza ko uyu mukino ugomba guhuza Rayon Sports na APR Football Club kuri 19 wa
su ubikwa ukazaba ushakirwa undi munsi uzakinirwaho none abandi bakagenda batangaza bati ari ku bundi kuki bashaka ko Jurune ya gatatu APRFC ikina kandi taranakina Jurune ya kabiri nibiba bigenda bitangazwa mamya ko ari inkuru itaba nziza ku bakunzi b'umupira nka Rio Sport yifuzaga ko uyu mukino wakinwa kuko ibinakeneye amafaranga ibikeneye amafaranga ariko Frank Atoniste Nsipitira n'umutoza utoze ekipe y'igihugu y'u Rwanda we akagenda atangaza ko rwose uyu mukino utaba kugira ngo akomezanye n'abakinnyi muri rusange so turakomeza kugenda dutegereza ariko ku kigero cya 80% uyu mukino wa Rio Sport na APR Football Club uteganyijwe kuri 19 z'ukwezi kwa 10 rwose mwabantu mwe ntabwo uzaba ubwo uramutsubaye byaba ari byiza nk'abanyarwanda dore ko banabyifuza ariko ubwo utanabaye twakwihangana none se Frank Atoniste Nsipitira ko yagaragaje ari umwe gaje ko ari umwe mu batoza bavuga ari kijyana ngira ngo ibibyo byamaze kuba habigaragara ko Sipitira ari umutoza uvuga ari kijyana kabisa so turagenda dutegereza izindi update nuko ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi hari abakinnyi babiri bamaze kuba abasezererwa n'uwitwa Gadi no munyezamu ufatiragurira kugeza ubu ndetse n'uwitwa Nsabimana Aimable ni myugariro wa ekipe ya Rio Sport aba bamaze kuba abasezererwa ikindi kandi nuko uwitwa Manzitseri n'uwitwa Antwari Fiacre no bamaze kuba basesekara mu gihugu cy'u Rwanda kugira ngo bakomezanye na ekipe y'igihugu y'u Rwanda ama Avubi nguko uko bimeze ndabakunda cyane mukomeze mubane na Uwezo TV show update tuzakomeza kugenda tuzibahereza gatanu ku uka ndabakunda cyane Imana ibane namwe mu byo mukora byose.